Nongeye kuhasuhuza, amazina yanjye nitwa Ishimwe Nansonera, nkaba mfite imyaka 9, ngiye kubagezaho inkuru y'umwamikazi Esiteri. Biboneka mu gitabo cya Esiteri igice cya mbere kugeza ku gice cya 10. Ibirori by'umwami Ahasuwerusi. Umwami Ahasuwerusi yari yicaye ku ntebe yo mu murwa w'i Shushani, yategekaga ibihugu 127, uhereye i Buhindu ukageza i Etiyopiya. Yatekesheje ibyo kurya n'ibyo kunywa, atumiza abatware n'abagaragu, amara iminsi 7 abereka ubutware bwe n'ubutunzi. Bishize atekesha ibyo kurya n'ibyo kunywa ndetse na vino, atumira abantu bamara iminsi 7 ku rurembo. Umwami amajije gusinda yanyweye vino, atuma inkone ze 7 ngo zigende zibwire umwamikazi Vashiti aze amurikire uburanga bw'abantu. Umwamikazi Vashiti yanga kumvira itegeko ry'umwami. Umwami uburakari burakongezwa, atumiza abacurabwenge ngo baze bazanye n'igitabo bandike iby'umwamikazi Vashiti yakoze. Bazanye igitabo bandika iby'umwamikazi Vashiti yakoze. Inkone imwe iramubwira iti: "Dore ubwo umwamikazi Vashiti yagusuzuguye, niko abagore bagiye kuzajya basuzugura abagabo babo. Nkugiriye inama, wakandika inzandiko uvuga yuko umugabo ari we mutware w'urugo kandi ari we ukwiye kuruyobora." Nuko umwami yumvira iyo nama, abikora uko nguko, yandika inzandiko uko ziri nk'uko ururimi rw'igihugu ruri, nk'uko n'ishyanga ururimi rwarwo ruri. Nuko umwami yirukana umwamikazi Vashiti kuko yari yamaze gusuzugurwa. Hashize iminsi umwami yicuza ibyo umwamikazi Vashiti yakoze, niko kubwira inkone ze ngo zigende zirebe mu bihugu by'abakobwa bafite uburanga, baze bamurikire umwami arebe uwazagira umwamikazi. Hari umugabo bitaga Moridekayi, yabanaga n'umukobwa bitaga Esiteri. Esiteri se we na nyina bari barapfuye. Kuko Moridekayi yari afite icyo apfana na Esiteri, yaramufashe amurera nk'umwana we. Esiteri agiye kugenda aramubwira ati: "Ntuzavuge ubwoko bwawe, ntuzavuge n'aho utuye." Nuko Esiteri yubaha iyo nama, kuko no kuva kera cyane yaramwubahaga cyane, kuko Esiteri yakundaga n'Imana. Esiteri ajyanwa muri aba bakobwa atavuze n'ubwoko bwe. Nuko ageze ibwami arindwa mu nzu y'abagore barindwaga n'inkoni. Mu kwezi kwa 10 Esiteri yari kumurikirwa n'umwami. Esiteri agenda amurikirwa n'umwami, umwami aramukunda maze amugira umwamikazi. Bukeye batekesha ibyo kurya n'ibyo kunywa, abantu baraza bararya. Esiteri aba umwamikazi. Hari umugabo bitaga Hamani w'umwangagi, yari ku ntebe ya kabiri y'umwami, yangaga Abayuda. Igihe yari yinjiye ibwami, ageze ku rurembo, abari ku rurembo bose baramupfukamiye, ariko Moridekayi we asigara ahagaze. Nuko Hamani abibonye agira umujinya, ariko arabyirengagiza aragenda. Abari ku rurembo babaza Moridekayi bati: "Ni uko wanze gupfukamira Hamani?" Ababwira yuko ari Umuyuda. Babibwira Hamani. Hamani aravuga ati: "Ni Umuyuda." Aragenda nijoro ageze iwabo abibwira umugore we n'abana be. Umugore we aramubwira ati: "Uzashinge igiti cyo kumubambaho." Hamani iyo nama arayumvira, aragishinga. Bukeye Hamani aragenda, ageze ibwami abona Moridekayi nanone se amupfukamiye, ariko arabyirengagiza kuko yari afite umugambi. Nuko ageze ibwami abwira umwami ati: "Mwami, hari ubwoko buri mu bihugu byawe butagize icyo bumaze kandi budafite icyo gukora. Aho kugira ngo bukomeze bwandagare, wabwica bukavaho." Umwami ati: "Genda ukore ibyo ushaka." Nuko Hamani yandika inzandiko y'uko Abayuda bose bari mu gihugu mu bihugu by'umwami bose bakwiye kwicwa. Yandika mu rurimi mu bihugu nk'uko ibiri mu byago biri. Nuko Moridekayi yabonye izo nzandiko, ashishimura imyenda yari yambaye, ajya ku karubanda yambara ibigunira. Kubera ko atari kujya ku irembo rw'umwami yambaye ibigunira, abaja ba Esiteri babibonye bagenda babibwira Esiteri. Esiteri abaha imyambaro yo kugenda ngo bashyire Moridekayi. Moridekayi yanga kuyambara. Hari inkoni umwami yari yahaye Esiteri bitaga Hataki. Aragenda, Esiteri abwira Hataki ati: "Genda ubwire Moridekayi icyo yabaye." Nuko Hataki aragenda abaza icyo Moridekayi yabaye. Aramubwira ati: "Dore ubwoko bwacu bugiye kurimbuka, twishwe n'uriya mugabo Hamani." Esiteri atuma kuri Hataki ati: "Genda umubwire ati ntabwo ndagera ibwami, ariko nibampamagara nzajya kubavuganira." Nuko Moridekayi abyumvishije arababara cyane, aravuga ati: "Ntiwite yuko ari wowe uzakizwa gusa, wowe kuko uri kumwe n'umwami, ariko hari uwundi uzadukiza kandi ari mu bwoko bwawe bwacu, kandi wowe n'abo mu nzu ya so muzarimbuka." Nuko bukeye Esiteri abwira Hataki ati: "Genda ubwire Moridekayi ati mugende mumare iminsi musenga, nanjye nzasenga, ariko nizeye ko bizakunda." Nuko Esiteri ajya imbere y'umwami, umwami amutunga inkoni ye bitaga Baho. Umwami Esiteri arinjira abwira umwami ati: "Data, ndakwinginze bw'ejo uzaze mu nkera yanjye nabateguriye wowe na Hamani." Bukeye umwami na Hamani bajyana mu nkera. Bageze mu nkera Esiteri bararya baranywa. Nuko barangije kunywa, umwami aramubaza ati: "Urashaka iki mwamikazi Esiteri? Naho cyaba ari umugabane wanjye wa kabiri w'igihugu ndawuguha." Esiteri aramubwira ati: "Ejo kuko ari iyindi nkera nabateguriye nibwo nzabikubwira." Bukeye barongera basubirayo. Nuko bamajije kunywa no kurya, umwami arongera amubaza icyo ashaka. Esiteri aravuga ati: "Ubwoko bwanjye burimo kurenganwa, buzira Hamani, aratwanga." Nuko umwami avuga ati: "N'undi uhangara kubagirira utyo." Nuko Esiteri atunga urutoki Hamani ati: "Nguriya." Umwami uburakari burakongezwa, abasohotse ajya mu karima ke. Agarutse asanga Hamani ari ku gisasiro cya Esiteri. Nuko umwami ahita amubwira ati: "Urashaka no kuryama aho ndora?" None bahita bamupfuka mu maso, bahita bamujyana. Inkoni imwe ibwira umwami iti: "Mwami, dore hariya bari baranahashyize igiti cyo kuzamubambaho Moridekayi." Umwami ategeka yuko bakibamba kuri Hamani. Bakibamba kuri Hamani we n'abana be n'umuryango we wose. Bukeye Moridekayi aba ariwe usimbura Hamani ku butware bwe. Umwami amuha na ya mpeta yari yarambitse Hamani. Nuko umwamikazi Esiteri abwira umwami ati: "Ariko ndashaka ko izo nzandiko Hamani yanditse twashaka ukuntu tuzivuguruza ntizigere mu bihugu byose." Nuko umwami aravuga ati: "Ahubwo abashaka kwica ubwoko bwawe ari bo bazabica." Nuko Abayuda bakica abantu, ariko Esiteri aza kuvuga ati: "Reka tube turekeye aho ngaho." Moridekayi arakuzwa, aba usimbura Hamani. Nuko bukeye haba iminsi mikuru yo kwizihiriza, baranywa bararya. Mukomeze kugira umunsi mwiza.